Ariko mana, Scovia wateye we! Ni bande bafite Scovia mu rugo? Scovia, Scovia, umugabo wese ataha araba Scovia. Amakuru ya Scovia, dushyireho Scovia. Scovia, Imana igumisha, turagukunda pe, turagukunda. Ariko nyine abagabo bacu bose bari kwa Scovia. So uburyo bwiza bwo kugira ngo afate pause kwa Scovia ni uburyo bwo kugira ngo uhitemo ukuri bugende bimeze, agakura amaso kuri Uzi ababyeyi hano mwigiza shwi, umukobwa wanjye ntabwo bamutwara batamukoye. Ikimuzi gihari, barongorwa ku manywa na nijoro, babana n'aba basore mu nzu batarabahaye n'amazi yo kunywa. Warangiza ukanga nibura ko apfa no kukuzana ijerekani y'amazi ya WASAC, kuko ariyo yari afite, ngo ukeneye za miliyaridi na miliyaridi. Ubundi abakobwa banyu ni mu mabuye y'agaciro ni ayahe? Bafite irihe zina ku buryo mubagenera ibiciro? Have have. Ngo yarize, hanyuma umuhungu umurongoye we ariba. Uyu munsi rero umuhungu aba ari mwarimu, umukobwa ari engineer, hanyuma mwarimu akajya muri Mwarimu SACCO bakamuha inguzanyo, akajya gukwa engineer. Izo ngeso ziciriritse nakwita z'ubupfayongo zikwiye kuva mu bana bacu. Umwana w'umukobwa agakura azi ko telefone nziza azayigurira, imodoka nziza yayigurira, inzu yayiyubakira, umutima we ugahangayikishwa no gushaka icyo akora kurusha ko umutima we uhangayikishwa no gushaka umugabo ufite amafaranga. Wowe uri inka ku buryo ukura ushaka isoko rigura neza? Uri mu isoko ry'imari n'ivunjisha ku buryo uvuga uti nzigurisha isoko ryazamutse? Ariko umugore hano baramukubita. Biriya bintu byose mwirwa muvuga ngo muzi imvugo yavugaga ngo abagore banambira abana, ntabwo ari imbabazi n'ubugwari. Kuki umuntu ashobora kunkubita akenda kunyicana n'abana nkananirwa kumuhunga? Nuko ntashobora kubaho adahari. Niwe bombona ncometseho, amvuyeho umwuka urabura. Abagore bose mubayeho mucometse ku myuka y'abagabo, hari umunsi buzira mwapfuye, kuko umugabo nakwishikura uzapfa. Nge naje kubwira abana b'abakobwa batoya, kubyara ni umugisha, ariko biba umuvumo iyo wabyaye udashoboye kurera, wirirwa wiruka inyuma y'abagabo baguteye inda. Ndashaka umusore ufite amafaranga, wowe hari ayo wagerageje gushaka. Ndashaka umukobwa w'imico myiza, wowe uritonda. Ndangare bakobwa beza rero bibishwe muri aho ngaho muteretse amaso, bababwiye ko muri beza, muri beza, ariko iyo wabyaye bakanga kuguha indezo, uza ku muhanda ukavuza induru nkuriya, barabashuka. Impamvu zo gushyingirwa zo nazisobanuye, ni ukurongorwa no kurongora. Byaba ari ugushyuha. Ntabwo gushyuha utese impamvu aricyo kikujyanye. None ubundi sa darere wewe. Reka twikomere, umva igitekerezo. Oya, wigendana, wigendana. Sa mwari mubonye ko ncitse? Sa wowe impamvu yo kurongorwa uzi yindi no kurongora ni iyihe? Yo gushyingiranwa yimbwire. Kubyara. Ari we are. Hanyuma iyo umugore yasamye ukora imibonano mpuzabitsina bihagarika nyine, urumva ukareba, kuko impamvu yo gukora imibonano mpuzabitsina ari ukubyara. Umugore yajya akora imibonano mpuzabitsina n'umugabo rimwe mu mwaka agasama bikaba birarangiye. Ariko niyo atwite, niyo yabyaye, niyo yaboneje urubyaro, iyo mpamvu ntiva. Ni nko gusonza, ni nko kurya. Abakozi badukorera, aba bakozi barera abana bacu, muzi ko ari bamarayika murinzi. Uzi ko ateka amata baho uruhinja akaba ari umugaburira cyangwa bayatunganya. Dukwiye kubaha miryango migari. Umuntu niba yinjiye mu rugo, uzi ikintu kihari? Uzi gukingiranya akumba kabamo umuceri wa kigori, batabisesagura nyine, kandi birahenda. N'amavuta ntibuka mu kwano n'ibikiho n'ibindi ntibuka n'umunyu n'isabune, ugasiga uruhinja rw'amezi 4 n'umwana w'imyaka 3 ucutse ukabamusigira, ugasigara ukingiranye iki kigori ugacwaho n'akawunga, sarisa, isukari nusu. Hari umunsi isoko ritaremamo ibyo byo kurya, ariko buri munsi wabyara uwo mwana. Hanyuma uyu muntu nubwo yaza ari umunyamico mibi, gerageza umubanire. Nunagera ukamuzi utari ko ibintu mbisiga ukaba utabiriye bijya he? Kuguha ubwisanzure nibyo byaguhaye uburenganzira bwo kwangiza ibintu. Ariko umuha agaciro nk'umuntu uri mu rugo cyangwa umufite nk'itorosho. Hari abantu dufite hano bize bapakiye ibitabo, ariko ukibaza uti yarize ngo akore iki? Ubonye ko iyo ahinga uba bafite toni z'ibishyimbo sha, aho kwiga ntacyo aje gukora. Njye ndimo ndatekereza niba dufashe kwiga gukora, ariko n'abarangiza kwiga aribyo basaba. Ibigize barasaba kwiga gukora, ninde babisaba? N'ubundi ninde muntu utubereyemo umwenda wo kuduha akazi? Ntibasaba leta, si nibajye kurega leta mu rukiko ko batagira akazi. Harimo n'abiga ibintu baza bagera muri kuri mifotora ibyo ntibiri ku mirimo ya leta. None kuki we wowe ujya wowe ubwa mbere kwiga ikintu uzi ko kitari ku isoko, ubu ugiye gukora iki? Wabibwirwa n'iki Sikovi? None ni nkiba yagiye ku isoko. Abo basore bafite basore rero murongora mwebwe, ngiye kubagira inama imwe. Ngaho nurambagiza umukobwa ukamukunda, uzakunda uko atekereza, ibyo avuga, ibitekerezo bye. Nukunda uburanga uzakira umuntu. Umuntu baramufata bakamusiga bya biboro badusiga mu bukwe, bakamusiga n'ingoyi bakazitera akabirinduka. Rimwe nzaza hano nisize kugira ngo mubone ukuntu harimo itandukaniro. Nzajya mu mujyi bansige nze hano, noneho abeditinga bazaringaniza ifoto yanjye nisize nta nisize. Nubona uwo muntu ari umwe bansige bya bindi byo bita bya vrai. Ikibazo bya biboro bashyiraho biba bigira bitya nk'amababa ya saka bakazatuma ntabona. Bantereho urwara ruva aha rukakora muri iriya kamera. Noneho wa mukobwa rero wabonye mwiza, isura asiye nibyo bashyizeho, imisatsi yometsemo indi ntabwo ari iye, size bigakomeza bikamanuka, n'amabuno saye n'inzobe siye, byose biramaditse. Hanyuma ubwo ubaye warakunze amabuno se yagera mu rugo akaza cyambaye bugacya imvura ikagwa akacyanika n'icyuma. Ubwo amabuno wari warakeneye kujya mu birori, ubwo amabuno wari warambagijwe cyayabonye. Ubundi umwana uzi icyo akora, ibera ararifata. Buriya niba hari abana benjoyinga n'ukuntu cyane nkatwe tuba dufite amabere manini, umwana ararifata akajya akata muri korodoro akagusiga muri sara ryo, yaba akasa agonze urugi akarirekura rikagaruka no kuri wowe ngo pa. Umwana agahita aseka kubera ukuntu ibere rya nyina rigarutse rikagwa, akishima akajya kwikinira. Iryo bere uzarikoze iki udashaka ngo umwana aribyinemo? Kandi umugore mwiza ntudahinduka. Buriya dufite abagore bahinduka. Hari ubuzima mwabagaho mukennye, mushakisha ubuzima, yamara gukura agwije amafaranga yabonetse, umuntu ntiwibaze ko ari undi mwabana. Yego, akaguhinduka. Umuha 5 akabasha guteka mu karya icyumweru. None uba ufite 100,000 ntushobora no kurya icyumweru. Wamubwira uti ikibazo cyabaye amafaranga, witonda ati oya, uyabura uteze. Bishoboka ko hari umunsi bwabayeho abantu badashobora kurya. Yego. Ubundi biba byiza ko iyo umuntu adahinduka, umuntu mwahuye ku wa mbere, mwagaruka ku wa mbere w'ikindi ugasanga ni wa wundi. Ibihe byaba bigoye ukabona yagowe n'ibihe ariko niwe, yaba ibihe bimeze neza ukabona arishimye ameze neza ariko niwe. Hari umwimerere. Yego. Umugore mwiza n'udatakaza umwimerere nyawo. Usangamo bivuga ngo bacupire, ntibivuga ngo bareke kurya amafaranga bayafite, ntibivuga ngo bareke guhindura ubuzima bwahindutse, ariko guhindura unateganya ngo budakomeje. Njye na hariya narahari nari mpari. Ntekereza ko uwo mugore yaba ari mwiza, ariko mbitekereza. Urumva ngo umugabo yagiye se yashika barwaye barangwa atakira byo kutuzanira bimwe mu bintu dupime turebe niba urwaye inzoka. Yikozayo araheba, ati rero twara agacupa uzaze ejo. Akubita mu gikapu cya arariwe buracyazazanye ibizami byose bizami. Yikojeje nyabuko igisambo kibonye bag, umusaza atimbagira kirayimwaka, kiriruka muze akiruka atariwe kirajyanye abantu bose yarangaye. Nyabugogo yose mwiruka ivuga iti oya muyagarure amafaranga yo mu gisaza, araduhamo basi, ataraduhamo. Bariruka ariko igisambo kirabacika. Kigeze iriya aravuga ati mwikomeza kuruha, kansubire kwa muganga bampa agacupa nzagira nde. Abantu bakwibuka amasaha birutse igihaha cyabo. Buriya twirukaga ku bimenyetso byo gupima ko urwaye inzoka, twavugaga ko yajyanye tukagira ngo ni amayero.